Ushobora gusanga nka Romeo iwacu ariho iwabo wa Romeo, nanjye iwabo wa Romeo ariho iwacu. Hari abantu mutavukiye kwa muganga, murahari benshi. Buriya se? Barahari. Oh, oya, abantu batavugiye kwa muganga bari umwimerere. Reka da. Baba baravutse gakondo. Baravutse ku babyeyi babo neza. Sawa. Noneho usanga rimwe na rimwe hatarimo n'ibintu byo kujijinganya. Urabona nka hano b'i Kigali, uyu yavukiye kwa Nyiranuma. Ah, ba ba ba. Buriya ushobora gusanga urabona nk'aya None rero ugira ngo mvuge Hano ko ari mu Biryogo. mvuge ko ari hehe? Mbese Niryo Shadadi avuka kwa Nyiranuma hari hahari. Nyiranuma yabayeho muri 70, kandi Shadadi 72 yaravukaga, byari ibitaka. Ariko Ubwo n'ubundi nagira ngo umenye hagati ya 77. Shada. Kandi Shada, iryo Karame. vuriro ryari rigezweho. Iwanyu ntibizere ko uri umwana wabo neza. Kubera Noneho iki? icyo gihe nta nubwo bagiraga ibintu bigezweho, muganga yabaga yabatuye yarambitse hariya, cyane. ku buryo ushobora gusanga nk'iwabo wa Shadadi baracyuye Shadadi bari bibyariye agakumi, ugasanga shaha niwe minsi w'igihugu ubu ngubu. Sha. Ubwo se ubwo umuntu waba uri minsi kuri iyi myaka? Oya, nese umuntu iyo afite titre ya Miss, nubwo yaba arashatse abyaye kange, ntahora yitwa Miss. Cyane. Ushobora gusanga Bahati ariwe wari wavutse iwanyu. Bahati ni Ese ko mutoya. bitujijisha udatuma tujya mu nkuru z'abaturage? Yitwihutisha tujyane. Aratwihutisha tujyana he? Iyo nshaka. Nagiye kubona mbona umusaza yicara. Yaratandaraje se? We nahise mushyiramo akarimbo ka Mariya Yohana, namushyiriyemo Mariya Yohana, ndinda mwana wanjye. Shaka gusaza si ikintu. Ariko nta katagize. Oya, ntabwo ari ugusaza byonyine, ahubwo n'akuka bagezeho kugeza ashizemo umwuka, abaganga bose bahageze. Karake. Karake. Uzi Harimo kuba bamutinya bakamwirundaho, ariko undi muntu buriya wakinnye ni uko nyine iyo watsinzwe uba watsinzwe. Iriya kipe yari ifite umuzamu. Martinez, Emiliano Martinez. Kuko Niko bamwita. Ibitego babibaze, ngezeho ndavuga nti iyi kipe ubu ibitego iramutse igize ibyago ntitsinde, yajya iryama ikarota inzozi mbi. Uzi gukina iminota 2000 ugatera mu izamu kabiri? Ko kageze ko nabonaga Kabiri. bazana bya bintu bitonze bakabona 0-0. Ko kabiri byanze. Kigeze kugeramo kabiri. Oya, iriya kipe imaze gutsinda abaye nk'ishaka kudefanda. Kigeze Aba kugeramo bagerayo. kabiri bayishose 20. Gusa ndashaka kukubwira ngo urebe igihe byonyine bagereye imbere y'izamu, abantu bari batangiye kwifata impungenge. Iwanjye nari mpafite umufana wari wafashe, arangije aravuga ati: "Izina ry'Imana, nibaramuka bayitsinze ndasezera bwa nyuma, sinzongera no gufana." Ararahira agira atya. Ngo nibatsinda Espagne? Kubera ukuntu nyine mu minota, hari iminota babaye nk'abakubitaho ibintu biri zambazamba, arangije aravuga ati: "Izina ry'Imana, ibi bintu aba bahungu bakoze, ibintu byo gusubira inyuma ibiki." Aratongana. Akajya ahaguruka akizuzuta. Nkajya mvuga nti nguhe nomero telefone umubwire ibintu akora ko ari bibata. A telefone de la Ati murebe foi. ukuntu aba bafana tuba Tumugura twari twarabivuze. Ariko ikindi kintu Ngo twamuguze menshi. Ikindi kintu rero cyari gitangaje nabonye ntajyaga nitaho, muzehe ashobora kuba nta magambo menshi agira, Messi. Oya, Nta na ntayo. rwaseri. Ntayo. Ntayo rwose. Urabona n'abandi batsinzwe bicaye aho. Aha rero ntabwo yarijijwe no gutsindwa, igihe yariraga stade yaririmbye izina rye kandi yatsinzwe. Umupira.